Mushyiraho wowe ugira amafaranga. Ubutaha mwaraje bagaswera mu Uretse mani manza nice, itonde manza nice, ngewe nishe. Onyibyo ntabwo. Ariko mwana ujya witonda mwana, kandi ngenda cyangwa. Uretse mwongere muze kuyanyima nka cyagihe. Itonde, afite ikibazo ari uwakuzanye se? Uribuka cyagihe ukuntu batuzuba? Nyine hari uwakuzanye. Reba ejo bundi ngurisha. Itonde. Itonde ariko. Uretse musome mwana, musome dore turufu. Turufu ni ipi? Itonde, itonde. Dore bwana, dore bwana, dore None se bwana. Bwana nayariye. Mwitonde, mwitonde. Kugira ngo nanone Ntabwo sheta yandi ariko mamu. Kuvuga ngo sheta. Nanjye ndashiriwe gaswera. Shyiraho mani. Shiraho. Kizeho ingofero. Turagenda nabo ntaribi. Fata ijana sha, fata ijana. Nanjye ngendesha wangu. Akira nawe ijana sha. Okay. We ema. Nyotsa nanjye rino ino shati. Amafaranga reka wende guha amazi, wende guha amazi. Wende guha amazi. Turi kumwe ntaribi, tugendane mu ntaribi. Ariko mwana turagenda wapi? Utagira ngo n'ejo bundi mwanwari mwandiye mu karango. Urebe wari uzibye, urebe cyari kizibye. Hari amenyo ndayakura kandi mu by'imikino. Umupira urashaje, ntabwo twawemera mu muha amazi. Ngo nawe ubikore. Ni amazi yo ngayo. Ambara n'amazi. Wapi ni amazi? Dore turufu ni umutima. Wayibonye sisi, wayibonye. Dore Ko muta. itonde, itonde wangu. Iturufu ni iki? Dore mwatanze nyinshi, dore mwatanze nyinshi. Mwitonde, mwitonde, Mwaramwambukije mwana. uzabaze atagira umuntu uzana ibintu by'ibikoma. Uzabaze. Ngaho nimuzisubizeho ntaribi. Mwitonde, muzisubizeho. Muzisubizeho. Inka muri gutanga Wapi nimuzisubizeho ntaribi. ukunda gukina. Akira nawe cyangwa. Iturufu ni iki? Iturufu ni umusaraba. Nje nabyishe. Musubizeyo mwana. Baronona abakene bakabaho. Itonde, itonde. Bakina urusimbi nta somo. Twari tuzi ko tuzakirira mu rusimbi. Uzi ko nashatse abantu twagiye kubakira agasasira, twagiye guhangana agasasira nkababura, kumbe mwibere mu rusimbi. None se ubwashize? Abantu b'abagabo ubu mwabuze ikintu mukora, ubu mwabuze ikintu mukora, umwana w'umugabo ni imyenda gusaza yo gukora urusimbi. Ubwashize nari nariye, none barandiye n'umupira barawutwara. Ubuze nabo nta soni barawurya. Ubu nta soni mufite, mwabuze ikintu mukora, mwabuze ikintu mukora. Ntabwo Reka twazongera. nkwereke, urumva? Ubu ngiye kubereka, urumva? Biriya bigenga byirutse bikancika, urumva? Nabo ndi bubashakishe, urumva? Mo mwebwe, urumva, ngiye kubaha inama ibyibushye, buze ngiye kubashakira akazi, urumva, ku buryo mugomba Urabukoze rwose. Ubu nahamagaza panda gari kabatwara. Tubabare, turatakana. Ngiye kubashakira akazi, ariko ntazongera kugira na kimwe nsanga mu rusimbi. Ego mubyeyi. Urumva, ibyo bikote bya by'ibiciciro. Ego mubyeyi. Bize tugende, bariya bancitse nabo, ariko ndabakurikirana nabo, ndabashakisha. Bize tugende, byari bizi ko ntaragera hano. Tuzongera mubyeyi. Muze tugende. Turafashwe tu. Uriya mugabo ni wowe umushoramari w'intara, muzaniye umukozi, uri kumureba uyu nguyu. Iki kiginga gifatiye mu rusimbi, ariko ntabwo nshaka kuzongera kumubonamo. Reba ukuntu ibyenda byabaye kubera ukuntu umuntu umugabo ufite imbaraga. Mufate muhe igiti ajye mu mucanga, sibyo? Naje nta mafaranga yo kurya, wenda ubumuhaye 1000 amanza ajye kurya. Muhe amafaranga amanza ajye kurya. Jya mu kazi. Urakoze data. Jya mu kazi sha, jya mu kazi, ntazongera kukubona mu rusimbi. Buja rwose, urusimbi ntabwo nzarusubiramo. Mukire nzamukora rwose. Mukire zo gukora mu kazi. Nzamukorera urugo. Aka ni akazi. Nzagakora ariko. Nzagakora tu. Gasafari ntigashyitse ariko ura nenge gukora ndebe no hejuru. Nzagakora. Aha y'umuntu kurya mbere ndebe ko ikamyo yuzuye. Aha ngaha iri zo gukora mu kazi. Nzamukorera urugo. Aka ni akazi. Nzagakora ariko. Nzagakora tu. Gasafari ntigashyitse ariko ura nenge gukora ndebe no hejuru. Nzagakora. Aha y'umuntu kurya mbere ndebe ko ikamyo yuzuye. Aha ngaha iri rwose. Aha ngaha irimo rwose. Irimo ntiyabura kaka. Tange neza. Rebe. Rwose ahirimo rwose. Data buhirima. Irimo pe. Murakoze data buhi. Mani barinda ntigasinzire. Mu gitondo nze sangahe? Saa moya. Kare kare kwipera. Yego yego. Murimo ni mwiza. Ibishyimbo, kazi ni aka ngaka. Nzongere nsubire mu rusimbi. Mudugudu arakabaho. Mudugudu arakabaho rwose. Ndanywa na Primus. Ndahita ngura n'ikote rishya. Ntabwo nzagaruka mu kazi meze. Bosi we, ahejo. Ahejo. Gira ubwatsi bwose sha. Bana we, aha. Urusimbi rwawe rumuzeho ndagasiga. Sha. Ese nzongera gukina urusimbi. Ndyongera mana yanjye byari binkozeho none bosi basamaye akazi. Sha nzongera. Abayobozi mana we barakabaho. Kanahere vuba bosi ajya nshima rwose. Bosi anshima. Amacaka. Bosi we, urabona ko akazi wampaye rwose ngende umukorerabushake rwose. Ngenda kope byemaze no gusuzuma bosi wanjye. Urabona ko igifuka nacyujuje rwose. Niba abantu bakibona nawe rwose. Ngende umukozi mwizerega. Se ndaguha ngaho. Bose koko bose ariko nawe bosi nawe rwose. Kiringa rega ngende akazi nakora neza cyane rwose. Urakoze cyane. Urashyira. Nesha rwose nesha rwose ngende. Bangu. Undi naje. Shaka abantu nta kibazo kirimo ariko iki nariye amafaranga bine yose tu. Aba umutumba se wamara iki? Iki ngiki tuba n'abantu bisapa hasi. Gipoyo kabisa yaravuze ko banze mutegure neza. Ne. Ubundi bampaye ibiri barampenze kandi cyari kimwe cyari danje kabisa. Ah, iki ngiki ngo ngiye guhanuka. Isaha zingahe ndagasa? 90 bakwiye kumva ngaha hari urugo. Guhera mu bya hariya. Mbwira ko Hari ukuntu nabigenza. Aya mafaranga babaciye. Twavuganye ngo iki wowe? Ejo bundi twabonye igitoki ntabwo uhazi. Soje kumfata, soje kunkanga, mbamabona, mbamabona. Tugende. Babagare, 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 babagare. Barambesera. Ubwo babagare, babagare. Uwo. Barambesera. Barambesera. Mfatire, mfatire, mfatire. Ntabwo wari uri mu rutoki. Nuko rero na Wowe, yagenze. Dore ni ukuvuga ngo baraje basanga nibereye mu rutoki. Wa mugore ye ya burini. Beye wa burini. Tumusanze mu rutoki ariko twiba ibitoki. Yanagiye kwahira. Wahera nijoro, wahera nijoro. Oya ntabwo nese. Twe tuba turi mu kazi kacu wa mugenga. Urareba rwose Chayima. Oya ni umuntu Ejo bundi kandi yaramukeneye. Waheze umuhoro. Yaramukeneye. Ejo bundi urareba yuko ibirayi by'abandi bari. Iki byara cy'igitumba cyo gutemera inka. Ni mu rutoki rwanjye. Ni mu rwanjye. Ni mu kiraro n'umunyamafaranga n'urwanjye namuvuga. Akore manzu rero runo rusatsi rwe nimba umuntu umaze gukira N'imyenda aba yambaye. Batema imitumba nijoro. Ejo bundi ntabwo twabaye kwikorera ureba uru Uyu niwe yabimaze. Yaragiye kwiyahira. Ntabwo umukera yaragiye kwahira. Dukorana irondo buri munsi. Buri gihe turarana irondo. None ngo Ahubwo njye murandenganya rwose. Murandenganya muyobozi. Abanyerondo bansabye ruswa ndayibima. Kugira ngo bandekure ngere ngo ndi kugenda nijoro. Nta gitoki bafata yaragiye kwiyahira. twe dukora irondo rw'umwuga ntabwo dukorana Iki kintu ntabwo ari icyawe. Nese uyu rero singasa hano umubyara waciye. Yaragiye kwahira. Yaragiye kwahira ko murandenganya rwose bayobozi. Mbese wahera nijoro. Yaragiye gutema n'umubyara wo gushyingira. Nijoro. Ni mu wawe hariya se wari Ni ukuri rwose umbabariye ntabwo byazongera kugenda nijoro. Kandi njye ndemera ko nta gitoki ndemera ko nta gitoki. Uvuga n'ubutaha bamwe akaba abaturage babura ibitoki. Ejo bundi igitoki cyo kwa Munyesanga si icyawe. Ntabwo ari igitoki. Wowe ntabwo ari igitoki duhura. Ari nijoro. Se nyine none wavuga ngo iki? Wavuga ngo iki? Dukorana mu irondo buri munsi. Niba mwarampatanye, niba mwarampatanye mujya mumufata buri munsi, mukajya kujya kumbyara mu nteko, ntabwo bizakunda mushaka muribana none. Nimushaka munanyice sha. Uyu muribana. Ariko ndazira ubusa. Ikibazo ni uko Ikimuribana. Turakujyana transit. Uriya musanzwe mukorana. Turibana. Uri umujura n'ubundi wari uri kubihakana. Urukubita rureka ariko uriya muribana. Turibana. Cyangwa murakorana. Turakorana ubu urareba runo uru rusatsi gifite ngewe. Yarari mubyare. Yarari mubyare. Umva bwana muyobozi. Uyu mugabo turarana irondo buri gihe. Urumva nta kuntu Yambaye bari bagiye kuboza yambaye. Bari bagiye kuboza. Ararufasha none utangiye kubisa. Agiye kubishyira bamushyiramo ngo baragica. Yambaye ko kwa dodo. Aba mu njyana ntacyo nciye mfite n'inzara. Mumbabare rwose namaze mu Manzu urebe ibipantaro kiba cyawe. Ubundi iyi myenda y'abantu Si mwebwe n'abatema urusimbi ejo bundi mukaci. Mu rusimbi. Abandi sinabarangiye akazi ngo ntibari gukora neza ntibameze neza. Nese aho twirukanse nyine ukatwirukanka iyo dufata wari kudufungura ntawe wahagarara. Ah muyobozi jya uvugisha ukuri. Ari ntawe wahagarara. Abandi najyanye sinabarangiye akazi ubu ntibisharamiye ntibabayeho neza. Ugomba barakujyana kuri transit. Rero wabiri. Transit nuvayo uzagaruka nawe ngushakira akazi. Mujye mujye komeza mugeze kuri transit. Ariko wowe turibana nubwo nta Mukijyane sha. Baba zibogare. Niba bibana nacyo baragira. Urugero ushaka. Mwaramutse. Reka ntabwo twatinze nagize ikibazo wa muntu we. Umuhungu wanjye yibye mutore n'uyu neza. Noneho njya kubwira uyu mukobwa kandi tujyane tujye kureba umuhungu wanjye kuri taransite. None nabuze n'icyo mujya kumusuza wa muntu. None se mutera uragira ngo ngufashe iki? Uri bungurize bibiri. Njya gusura umuhungu wanjye. Ubwo ningaruka ejo uzayakuramo. Akira. Murakoze. None se uyu mukobwa ndamufashe iki? Yewe ubu nawe nshaka udufaranga two guhaha uturayi. Nangahe se? Ushatse wampa 2. Oya ndaguha 1000 we kuko ntabwo nkuzi neza. Nta kibazo. Dutara amasaha ndabona yanakuze ahantu. Amasaha yarangiye. Mu cyo kibazo wihangane ugende kureba uwo mwana bamufungure. Kandi murakoze mabuja. Ni wowe sha? Mudugu amahoro amahoro. Niko. Nakuvanye mu Rusimbi nkujyana mu kazi wenda byaje gucamo usigaye umota. Mudugu nta kibazo kabisa ewana. Wabonye ko nagukoreye umuti? Rwose pe mudugu akira. Urabona Urusimbi rutari rukwishe? Rwari runyishe pe. Ubu byarangiye akazi kaguhembye zo gukuramo n'isi. Rwose mucanga byabaye sawa none naguze moto. Ewana ndayitwara nyitwara ngaramye mahira umugore n'abana. Ntari bitu. Sha ngeze hariya hakurya. Hakiri harimo umudugu. Sha uzure kunyishyuza sha binye kugira inama ibyibushye kuriya sha. Ntabwo nakwishyuza kabisa. Agenda sha. Ahubwo uzaguhita uzabona nkugezeho gusa nzavuga cyo kukwitura rwose umuntu wankoreye. Suko cyajyana mwakinanaga Urusimbi byirukanse bakabifata ejo bundi bajyanye kuri transit bajya bakenera urutoki. Yego se. Iyo byo biza bikanyumvira nabyo nkabiha inama. Aho nyumvira wumvishe. Imana ikurinda ntigasinzire. Motari wowe. Abantu basigaye bakina Urusimbi nabo muzababwire bari. Barufatiye mu rutoki rw'iki gitoki. Birambara rusazi. Yewe nabona ruki. Je naramutanga bakamufunga amaso. Dusase njyewe. Yenda nambaga nuizi reba ututofu mba ndiho. Ese bareba bicyaro bareba.